ntago bazi kwirekura birekura barebye n'inyenda nyine bambaye sibyo se niyumve ko izahora mu byawe ndibiri nyine bihoraho gira creativity itandukanye kugira umuntu azabone video avuga ati wow no muntu yakoze creativity itandukanye nibyo yakoze bwa mbere sibyo se nuzahora mu bya bindi bano bahoze rwa kuziho nimba uri buzi wambaye pantra bakona wambaye pantra nimba bakona ari muri zantu za no ibintu bitandukanye navuga wenda nka Bruce Melody yego kuri ona Bruce Melody ana ko we music is by the way nabwo zitamburuka hanze music is zigumana mu Rwanda zigumana mu Rwanda zigumana mu Rwanda umuhanzi mwahuye ukomeye wambitse ninde so ba Jose Chameleon ba Vinka ba Shiba ba Fefebus you know ni benshi cyane yeah so uravuze noneho se ndashaka kubaza kubambika byuraza kubirekera Uganda uvuge umuziki ndakora mu Rwanda ariko kubambika mbikoreye Uganda cyangwa wajuje uvuge uti byose ndabijanye mu Rwanda oh no so ibyo nakoze muri Uganda birahagije hari na business yange arizo harabona sizeho bari kubikora ubu ngubu yeah ariko nduvuga ngo hano mu Rwanda ngiye gutangira gukora iki ngiye gutangira gukora fashion yabo mbambike mbaye bya bindi biri quality like navuga ngo bambare neza nyine muri video yabo right baberwe nyine tubanze dusabe kurazo ejo nejo bundi bitazatubana ibindi bose mari nansabye korabo mari nansabye ko bambwa ati bishande shaka korabo nge nawe ndambwa se na kibazo gihari rwose yego konje kwa ikazo bakurikiye 3D TV bose tubibutsa gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mubashe kubona ibiganiro byacu umunsi kuwundi ndetse munadusigire comment tujye tubasha kumenya ibyo duhinduraho umunsi ukundi twibutsa kubwira abantu bose ko tujye kuganira n'umutumirwa umukobwa mwiza cyane w'inzobe yaka umuhanzi nyarwanda umuntu wambika abantu mbese ibintu byinshi cyane agiye kubibwira mu kanya ngira ngo case ntajya ngo banze bibwira abantu bose bakurikiye ku mazina yawe cyangwa se niwe watangira babanze bumve n'ijwi ryawe ukuntu rimeze murakoze cyane nitwa Visha Case umuhanzikazi nyarwanda umenyere yego umuhanzikazi nyarwanda tumenyereye aha dutangiye no kukumenya mu ndirimbo zimwe na zimwe zitandukanye ariko kugira ngo abantu banze bamenye ngo uyu muntu ko twumvisha izina ariko nta kuntu twahuza na rya jwi tukabasha kumva ngo ninde koko nyirizina akarimbo kamwe kawe uharaye muri iyi minsi so hanavuga wenda hari giye gusohoka vuba hanga hari ko iyo nakubwira wenda mparaye muzanye nshasha yego muzawe cyane nago nshaka ko turi buze kujya muzakera cyane nazo turaza kuza kuzijyamo ariko kugira ngo abantu banze ugaruke mu matwi yabo cyane izamaje gusohoka ziri ku Rwanda zigaragara buri wese hari ukuntu umuntu akubita agaflo umuntu agahita avuga ati kumbe niwe bagiye kuganira sibyo hari indirimbo imwe bayita fata hasi hari indirimbo nshyashya ubu ngubu igiye kugera hanze mu minsi nk'ibire yari shooting irahari bayita fata hasi hari n'izindi za never give up mu manyereho Asvisha Case sirahari cyane reka tubanze dufate kuri never give up gatoya agaflo kamwe okay never give up as long as you can take you love me sivude kumiri moja sivude what the people say kasho wangori nanje dinawe wo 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 baby the wall yourself kasho mukono ngonje yourself jona gusanganga Tewa kuri mvanga, kabagerebya n'ibiwawala, nze ndigati kakawala, never give up. Aha, ni kare studio Uganda nyago mwamwumvise ati never give up. Nyiranga umuziki wawe, muri u Rwanda naga abantu benshi cyane bari basanzwe bawumenyereye. Ariko ngira ngo mpamya neza ko nawe urumwe mu bantu bari baravuze utereka mbanze mbibike byose mbatungure nze noneho nze ndi ikibombe kigiye guturika kandi tubona abahanzi benshi nyarwanda bose bagenda bazamuka baba bakobwa baba mama ariko ukabona barazamutse bakaba barazimye cyangwa se bakazamuka bagahita bitwa ngo babaye aba legend bakarekera aho ngo bakavuga ngo twarakoze so wowe wabanje kurundanya ibintu byawe byinshi cyane cyane rwose mbere na mbere turakwakira mu kiganiro cyacu murakoze cyane turi kumwe na 3TV ni 3D turakwakira cyane mu kiganiro cyacu thank you oh my god murakoze cyane ana kabisa wafunze kuko ndabizi tujye kuganira ku bintu byinshi cyane bitandukanye ariko reka mbanze mbere ku buryo urimo kugaragara nta kibazo
agakanzu. Yeah. Ni salama cyane. Cyane. Ndabibona nawe. Uri he? Oh, from Dubai. Wakaguriye Dubai. Wow. Aguze amazi ari kangahe? Niba atari banga. Naga ni banga kuko nago navuga kukubwira igiciro. Kuko ushobora kuza wenda nkaho nkorera ka wenda nakubwira igiciro kaza witwa cha giciro. Yego. Aho ngiye bimba shaka gukorana ibintu biri kwadi cyane bitandukanye. Yego. Yeah. Okay. Katugende gutyo kugasaha. Ndimo ndakabona. Bahindura gutya rwose na cameraman. Bahindura gahindura neza cyane cameraman abanza karebe. Akabone kabisa. Fresh. Naga aur. Naka ego nakadiam. Ah nakabisa katavanz. Katavanz. Ah nakabisa. Na nimo kubona nakandi kana gakoma ku kaboko. Ni gold nakadiam. Ni gold. Itavanz. Aha nimo ndakabona naka agakoma ku kaboko. Yeah. Ni njaye byose wateguye flash. Nakashinete byanase. Nakariho wagasize. Eh. Kariho. Nengufashe ime namba eh. Hari kuru nyine njya mbigaragaza ariko nyine. Eh. So, now I'm going to go. Niwa am going to go. I'm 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 going to go. Navanga impamvu wenda visha kezi batari bibaza ngo visha kezi ni muntu ki ngiye nuvuga ngo ibangano byanyu nabikoraga Uganda ni byinshi pe bihaje ariko nuvuga ngo ngiye ndaza hano mu Rwanda nkakora promotion yanjye nkakora ama video yanjye ariko ama audio mbanya fite then nkitwikira nkigendera ugahita wongera kwisurira cyane aha ubuzima bwa bwinshi cyane wabo ba Uganda Uyugu bitandukanye nagari Uganda gusa ariko ni uyugu bitandukanye he mu Rwanda rwacu you know ariko nta hantu hatandukanye cyane ah nenshi cyane hatandukanye aha ariko mu muziki nyarwanda ntekereza ko muziki wawe akenshi muri Uganda iyo umuntu ageze yakavuga vice ya case abantu benshi bahita bumenya ariko hano mu Rwanda nago twahita kumva izina ryawe ngo ribyimbe turyumve kuko nyaka kuryumva nikubera iki Oya, wivuga ngo nago yavuga izina ryanyu ngo ribyimbe, ahubwo riraje ribyimbe ubwo nyitege. Na ije ubu ngubu nyo. Wa tuje kabisa. Cyane rwose. Aha, wazana ihangano byinshi cyane. Yego. Vuba nga kabisa n'atanyamba twike nuko nyine ibi navuga ngo ndahari mu minsi turi muri ni bya corona, ntago nyine twakoraga cyane bihambaye, dukora ama video bihambaye, na twa twisanzuye. Ariko ubu ngubu tujye numva ngo kimwe turakora cyane. Bihambaye cyane. Uganda indimbo zazo zirasohoka yisotse cyose bagahita bayifata bati dore wa mukobwa usa na shiba w'umunyarwanda abandi benshi bagiye bakwita ngo ni Norris w'umunyarwanda ngo muri Uganda wese nibyo sibyo se nibyo kuko abantu benshi banitsanya na shiba kuko shiba namfata nka sister wanjye ariko sister wanjye ko turabana cyane mu buzima butandukanye muri industry music twa turi kumwe you know mu bintu bitandukanye cyane so nibwo navuga wenda yego turasa ariko nyine na gake cyane you know ariko nufuga ngo hari byinshi twa twabateguriye nyuma you know bazanye ndabibona abanyarwanda tukiri gato yo kuri shiba tukiri gato yo kuri shiba hari stage mujya muhureho nibura wowe nawe yeah tujye du performing cyane rwose nshobora kuba wenda hari concert afite Uganda nkajyayo tuga performinga tugakora na kibazo ari ni atari umushuti wanjye gusa navuga hari n'indimbo wendi hari so twa twakora video yo tujye du performing ariko nyino mwakoranye yeah mbabari aho nago ndi buharenge ntabanje kumva muri buraga flow kamwe kayo kuri ndi mbabana bavuga bati indirimbo bija case yakoranye na Shiba banamwitege mu Rwanda bavuga bati byanze bikoze no tubonye mu star kazi w'umunyarwanda ugiye kubatwika bamwumve kabisa agafunga nibura gitero kimwe oh yego just the reset balaba you went and stick to me Amazimo wa wamba, you are all over, you're part of me. Yeah, yeah. Uri chokora chakwata yo. Umutima gwanja gusura wo. Like a wish on me, you bro. I'm addicted to you, but you mean number one. Everything you do now. I love the speak up in them.
Byonja garabyori na daba abankonye wanje naye nganye gwa kubandi nayo mwana aboge da bindi ngucawenze nayapana. Wow, karimba keza cyane bici ya keza nje ndashaka kujya ngo iyo ndi mu mujya kwitekereza bwa mbere wowe na Shiba niwe waprotinje Shiba cyangwa niwe wabigusabye Shiba yarabinsabye kuko hari navuga hari gahunda nitwa turimo mu bijyanye na performance muri Uganda. You know, navuga wenda nabyinaga muri crew yiwe nambyinaga muri crew yiwe ariko nyine final ase kumbwira ati please you should stop that kola career yawe nyine uyamamaze werekane who's fisher. By the way, nisi namfite ni wari mai yego kuko yaravugaga ati ntago byumvikane gute waba ufite tara nkingi niwe waba umuhanzi uhambaye muri gihugu cyane navuga ati okay nyirumva mumba nabugenda ama performance twakoraga nabyinaga kuri stage ziwe hano hose Kenya za Nairobi za Dubai ho yajyaga twarajyanaga kuko nari ndi mubinywe kandi nyobeye kuri yiwe you know yego so arambwira ati please Visha Kez you should stop this kora music yawe witirwe Visha Kez you know niki byo kubyina utangiye kuba Visha Kez ntago mbabarira kuko yarambwiye ambwira ati nimba ufite tala yawe ikoresha kwiri kintu cyose gihe umwanya yego ukora nyine navuga practice ihagije mu byo ma studio tangiye ubuka career yawe you know ndambwira cyo kina cyose wow atanya ubwira ati we hagarika ibintu byo kubyina tangira nawe utegura umuziki wa bitewe nuko yamaje kukumva yarabonaga nyine ibintu akora ahubwo ndi kumuntu abati ah agagara ku ipo kuri stage akaba ati who's this lady? Atanjya gutungurwa nawe. No, for sure. Kaba tiki performance agatungurwa cyane. Yanjye akambwira ati ari kurimba ari wana ho umustari ririmba ririmba. Abafana bose bari kuvuga eh no no akabona bose barangana iki barangariye mu byinyi. Urakaye ko ati uyu mukobwa ninde? Nyiraga byumvaga. Nyine urana nka kuriya nyine bari ku stage nyine yikubita cyane nyine akaba ino nubwo ni kuta no kumurusha ino akaba ati ntago yo who is this lady akaze kanye gi you know tikagendana ibintu byose mbyina akabona murahuza ariko turahuwe what the fuck is this you know yego kabisa nyine akaba surprise cyane yego birumvikana apa tinzibit initiative arakubwira ati noneho Visha Kez ngiyewe ndashaka nanjye gushyikira muri muziki wawe cyane pe aha noneho muri muzika uyitangira kuko nyakuvuga ati nanjye ntangiye byanjye apa liyo kuvuga ngo ndagushyigikiye tangira ubikore hari uburyo bafatika yaguhaye yego arubwira ati jya muri studio yego bwa mbere yambwira ati jya muri studio niwe wishyura amafaranga ya mbere nabwo genda ukore audio then use then n'indirimbo ya mbere nakoze bahita kucunyanga niyo ya mbere yankoreye muri studio yego iya kabiri nase nyikora nyine ku bwanjye so nkora never give up hari n'izindi zihari addicted nyinshi zihari ariko arambwira ati please perfect much respect tukira aho ngagatoya tubanze tugaruke kuri kucyunyanga byawe byose urumva ko ari indirimbo y'amateka n'indirimbo yakubwiye ati jyewe ibi bintu hagarika ibi njya muri ibi ngibi ndanagusupportinga urumva ababyinnyi hari ukuntu amafaranga mamu yabona ariko mukayabona ari amafaranga uvuga uti ndayabona ariko ntagara amafaranga menshi ahari sibyo kuko turabona kuza kubigarukaho hari uburyo wagendaga usubiramo indirimbo z'abanyarwanda kazi cyane muri Uganda sibyo reka duhandire ngo kuri kucyunyanga indirimbo yawe ya mbere wagiye muri CD ukavuga uti ndagifashe yanjye bwa mbere agatero kamwe kucyunyanga kucyunyanga nzigide kubodanga nkwecunga kucyunyanga I gave my life, I gave my life for you eh rwacunyiwala baby eh I'm lonely mad because of you baby ndagukunda mwiza eh babe utondeka Sweet tombo wa love ya fia fuka kwiso bando bebu toduka wow udufitiye byinshi cyane ujya gutya uvuga uti ibintu byanjye mbifashwemo na Shiba kambwira ati bivemo none nambwira ati ndagushyigikiye kandi kuki utajya kubikorera wanyu ufata umwanzuro uravuga uti uko byagenda kose Uganda ndabatwitse muramenye Kampala yose ndayihagaritse amaraso arahagaze reka ngaruke mu Rwanda mu nyumve cyane ufata umwanzuro uravuga uti ndashe cyane rwose niba muravuga ati rafashe decision n'abatirika ngenze mu Rwanda nta mpamvu yo kujya mu muhanzi ajye guhura mu kihugu cy'abandi atahere iwabo yego bavuga ngo ijya kurisha ku rugo ihera ku rugo ihera ku rugo ijya kurisha ihera ku rugo ijya kuhera ijya kurisha ihera ku rugo ihera ku rugo right yego no nanyira batirika nze mu Rwanda then nkora iki
nze ntangiriye mu Rwanda iwacu abastari bo mu Rwanda bamenye abo mu Rwanda bamenye so Uganda bazasanyuma ariko nabanje guhera iwacu ngo ati music iwacu ngo makwiteza imbere bakamenya visha kezi ni muntu ki you know visha kezi ni umuntu ukora ibintu bitandukanye ariko navuga ati kali in professional modern music ariko hari bindi byinshi umuntu akora ariko nyina navuga ati let me do this ntanjya music nyine you know Yabana ubrayitangiye mu Rwanda kuvugira mu Rwanda hari ndi mu maji gukora yego zirahari nka singa si ninyishi zirahari nyinshi cyane rwose ama audio sali bya zije gusoka ngo hari video ufite ugiye gusoka audio yari yarasohotse ya yarasohotse ni ihe bayita fata hasi fata hasi wayikoreye niko zireye kwanuza kwa Aizo kwaizo aha nayo ngiye uraza kunyangana kubera ko ndashaka nibura abantu bazamenye ngo ni muntu ki muri music sibyo tubaza no kujya ku bindi bintu bya fashion bisanzwe kuko nabyo urabikora cyane n'abastari baze kubimenya bavuga ati nibura bijya kezi ni muri fashion hagaze muri urwego sibyo afata hasi tugende ho gatoya nyine kwata hawansi nyina kwata hawansi bendova aka gafno kayo twumve nibura turi imirimo ngatero kamwe twumve mfasha kanya ni manukiye gutwika nibyo nigiye izo vibe zawe ziranyica zikanca zikanse zawo iyo body yawe inkorera umuti dance zawe zonyine zituma mbyina dance zawe zonyine oh baby gumamo Nishakeze bakwiteje bajuje kabisa bajuje aha ijye byose nako turi bushaje kuvuga ngo banyiteje ngo naje nje mu magambo gutse gusa urahazaho ndahari rwose aha ni kuvuga ngo umuntu wese natangira kumva izina Vision Case avuga ati aha turategese katubayo tumenyereye aba mama abakobwa basanzwe barimba umuziki cyane mu Rwanda ariko bihariye industry yego ingambo zanye ni izihe zo kuza guhangana nabo bitizwa guhangana bya byo kuvuga ngo nuguhangana byo byitwa muri sansembe competition ya competition bati ndabizi ku ruhando ngiyemo harabaru ntanzemo ni gute ngomba gukora kujya mbere cyo nshoboye icyo mera kubwira urabona ngiye nago nje guhangana aho ikintu nje gukora nje kwerekana itandukaniro nabo cyangwa imunzanye impindura amatwara yego ya nzanye innovation yego nzanye ubucya butandukanye nka visha case nago ngenzaga na kumustari runaka ngendere kuri marna ngendere kuri inde no ngewe nje nka visha case ku bwanje hari bishi nzanye navo hari bihangano byishi nzanye bitandukanye nabantu yego ngenje ku bwanje yego muziki ukoze neza kandi ukoranye ubuhanga cyane rwose aha kuvugira mu Rwanda hari umuhanzi kazi w'umunyarwanda mwari mwaganira akanumva ku muziki wawe cyane beshi bakunsha barazumva bamana bazumva nabandi ntazi benshi barazumva ari nabo tugana kuri WhatsApp utanazi cyane rwose ko kabona amafoto yakaho tari kuno mukobwa ni muntu ki yego nyina katajya kuri profile yanjye ko nyashize profile yanjye yego ah atibgase akatambaza siri muntu ki ndabakinye nitwa visha kaje ndumuhanzi nyarwanda eh umuhanzi nyarwanda uwanjye numva uririmba never give up nibindi bati yego niyo vaye Uganda bavuga ati ya ni ngewe tugana bisanzwe ya cyane rwose ntanumwe rwagusaba kolabo nibura ngo bamaje kumva indirimbo zabo bagiye bati eh uyu mukobwa turabona jaje rikatwitangura mwakirikare tubanze dusabe kolabo ejo nejo bundi bitazatubana ibindi bintu mari nansabye kolabo mari nansabye kolabo ngo ati bisha ndashaka kolabo nge nawe ndamubwira se nta kibazo gihari rwose yego kubera ko iyo uri gukora cyane nta muntu we mumwanya muha umwanya aze mukore abyange yagende sibyo se yego ya muha umwanya uko bigusabye ni ukuvuga ngo abantu bose abenshi iyo batangiye kumva ngo ariko uyu mukobwa wakoranye na Shiba bakumva indirimbo none batangiye kugira amatsiko yo kumva ngo hari indirimbo bafitanye na Shiba urumva ibyo byose hari undi rwego buriho rutandukanye na rwa rundi rwo gutangira ni ukuvuga ngo wowe nubwo uje gutangira mu Rwanda ariko uje utari uguhera hasi uje uturutse hejuru ntabwo ugiye kumanuka guhera ugita munsange ahangaha hejuru undi muhansange ubundi tubatwike hashya kabisa aha ukigera mu Rwanda ukabona umuziki waho n'uburyo umeze wa kompana wa Uganda ntabwo washitse intege hoya ntabwo nacitse intege kubera ko urabona mu Rwanda bamaze gutera imbere cyane muri industry music ya pe bamaze gutera imbere nge uko numvaga music yawe nkiri muri Uganda uko nayumvishe uko ndi kuyumva ngo ubetandukanye ona ko abanyarwanda basike batinyuka umuhanzi wa mbere ntabwo ashakuye ku stage yambaye naked cyangwa yambaye ibintu bigagaza body you ariko ngo ubashakuye ndambaye you know nyine ubona ko
bamaje gusirimuka. Baramaze gusirimuka. Yego. Kabati what? Ariko mbere nagwasha kubikora. Yego. Kuko nako nakubwira itandukaniro hano muhanzi wo muri Uganda ajya kuri stage. Ukatiba tu ni muganda. Ukuntu babambaye atatu ni muganda. Yego. Upe. Ariko nuvuga ngo urana ko different, urabona ko music yo mu Rwanda muri Uganda. Usa nkubona ko abanyarwanda bari kwegera ba Uganda cyane kubera music yabo nako barikora cyane kandi barazana za beat nonho ziri zitashed you know cyane ko wow you know nyine bumvaga ko abaganda mbere bumvaga ko ari bakora music ya mbere irenze kurusha abanyarwanda ariko umwe uratutse du bakoma namwe naturabako ntago badufata ubungu yego nyine barakora akora tuturakora pe cyane aha tukira no ku muzika mu Rwanda cyangwa tukiri ku muziki wo mu Rwanda hari umuhanzi nawe uvuga uti yo ngoyo kabisa iyo numvise nijwi rye mba numva yankomye kabisa abahanzi kari benshi ari benshi numva ari mu Rwanda numva bankomye ariko uko byagenda kose ndwa bari benshi hari n'ure bwa vuga uti yo ngoyo muri benshi ariko uno hari ubundi hari ukuntu bajya bavuga ngo hitamo icyiza kurutaho yego icyiza cyane ibintu bigani byiza ariko kaba ari icyiza cyane hari uwo rero wumva uvuga uti yarankomye kabisa kuburyo uyu nguyu mba tubonye ko Marina yagusabye kolabo ariko nawe hari uwo uvuga uti uyu nguyu kabisa ngira umugisha wo kubana kurabona we aha ndajya bari amahiri navuga wenda nkande nka Meddy yego Meddy nyine ubona ko kabisa arakora cyane arakura pe ariko nyine ndamutse nkoranye na kurabona we ntabwo byabitunguranye ntago nibintu bisanzwe yego ntago byabitunguranye hari arumugize muhura kuri stage n'umunsi n'umwe eh hari ahantu mwigize muhura nko kuri stage n'umunsi n'umwe nibura cyangwa saga performing uhari ya okay performance sinzi nange ganzireba ya akenshi duhura Marriot so n'umuntu nyine uri hamba utijena uri shosho nyine ukunda abantu you know urabona uramwegiye ukamubwira ati ndashaka kurabona guhura umusabiraho ngaho ahubwo uramutegurira ukamwese ko nshaka kuzavugana nawe bakagwenda apartment mukagenda mukavugana akabyemera cyangwa akabyanga ariko umuhanzi buriya mu buzima ntago yabyanga kubera ko bitewe n'uburyo bamwinjiriye ya ikintu cyose ugenda gahoro ugenda buhoro kandi ukakigera ni ukuvuga ngo Mamedi buriya nubwo tubafata nk'abahanzi nyarwanda ariko hari ukuntu abantu benshi tubarebera muri Angle y'aba diaspora noneho tugaruke muri muzika nyarwanda aha ngaha turi neza neza nta wundi muhanzi ushobora kureba ngo uvuge uti uyu nguyu kabisa nanjye nahenzabye wewe rero sikuri kuvuga ngo ba Meddy aba diaspora ubya no urumva nge nakubwiye ngo hari ukuntu abantu benshi cyane dukunda kubafata tukabafata iyo tugafata Meddy tugafata The Ben tukabafata nk'abandi bantu bari ku ruhande rw'umuziki wacu mu Rwanda ahangaha ariko bikaba hari n'abandi bahanzi hano mu Rwanda ushobora kuvuga uti ahangaha kabisa ndavivuye cyangwa se nta n'igitangaza cyo mushobora no kubari ukavuga uti oya nge iyo mbarebye mbona bari ari bo bari ku rwego rwanjye wenda navuga wenda nka Bruce Melody yego kurabona Bruce Melody ana ko we music is by the way nabwo zitamburuka hanze music is zigumana mu Rwanda uko wakumva Meddy ukumva na Bruce Melody harimo different harimo itandukaniro kuko navuga Meddy hanze igihugu baramwumva East Africa yose baramwumva ariko Bruce Melody ashobora kuririmba hano zigaherana mu Rwanda kubera ko ntagashiramo zandi mistandukanye East Africa community kubyo umunyagera azisangamo kubyo umunyakenya azisangamo kubyo muri UK azisangamo arimba just bya bindi biranga ariko sinavuga ati wenda arakora nawe cyane ariko nawe yagerageza nyine gukora nyine biri East Africa community niyumva ko indimbo zizahora hano mu Rwanda zitambura zitumbagire zigera hanze sibyo se zigera hanze amere nka ba Meddy ba The Ben none ko bakora nta mutabazi bavuga ninde muhanzi mukuru hano mu Rwanda cyangwa ukomeye hano mu Rwanda wavuga Meddy ko Meddy hari atandukanyeho n'abandi bari hano mu Rwanda tubihurije kuri icyo ngicyo wowe uri muri emphasizing uvuga uti barakora cyane kandi wejo bundi sinzi niba wumvise amajwi yatambutse warayumvise ya Bruce Melody arimo avuga ngo bari hano n'abanebwe n'ibiki byose ntagara abanebwe ahubwo ibyo bamurushije nawe ugashaka kugira ngo abigere ariko yabuze inzira yabicishamo yes nakubwiye ngo n'abanebwe barakoze barara amajoro badasinzira baraharanira kuba ibintu byabo byaye byatambuka bikagera ahantu hose muri Afurika bikanarenga ya niko ba Meddy bameze bararenze cyane nonewe ati jewe mbona badakora n'abanebwe n'ibiki byose ariko nkaye kubera kuvuga uti jewe umuziki wanjye ngukora ku buryo buri international jewe iyo ndebye mbona ibyabo ahubwo nta bihuriye n'ibye ibyo mbona ari lokale urabyumva ni ibintu bitarenga hanga ubona biterwa n'iki ko ibintu byo bitarenga hanga nyine ni kwa kundi nyine bo bumvisha kuri umustari cyane ugatangira kumva ko wageze kandi buriya mu buzima iyo umustari ntago uragera cyane hari byinshi ubugikeneye gukora keep working hard
habyishi bigiye ugikwiye gukora cyane sibyo se niwumve ko nimba nkorize wenda urugero ikinyafa ikinyafa ari utazacyumva cyangwa hari utazacyumva like bitewe n'ubwo ari hanze ariko hari uburyo uzakora ndirimbo kugira ngo na wa muntu wese azisangamo sibyo se nyine niwumva ko uzakora ngo ikinyafu ngo ibiki ngo no way nyine uzumve yuko navuga ngo gutese uzumve yuko ugomba gukora ukagira itandukaniro na revuriho ugakora cyane bidavuze ngo ni wiyumve ko yera umustari umustari yero turakuzi hano ariko abandi batakuzi sibyo se yeah bice keze tutambuze gato ya kuri muzika nyarwanda kugira ngo tuze no kuza gufata umwanya tugane ku musozo w'ikiganiro turi tugirana hangaha nyuma y'umuziki uri mu fashion yego ndo mu fashion yego aha hari abahanzi bakomeye ngira ngo tuzi neza wagiye wambika ariko tujya ngo nibura n'abanyarwanda banze banamenye bati uyu muntu umufacho ni wambika abantu umuhanzi mwahuye ukomeye wambitse ninde so ba Jose Chameleon ba Vinka ba Shiba ba Fefebus you know ni benshi cyane yeah so uravuze noneho se ndashaka kubaza kubambika byuraza kubirekera Uganda uvuge umuziki ndakora mu Rwanda ariko kubambika mbikore Uganda cyangwa wajuje uvuge uti byose ndabijanye oh no so ibyo nakoze muri Uganda birahagije hari na business yange arizo harabona sizeho bari kubikora ubu ngubu yeah ariko nduvuga ngo hano mu Rwanda ngiye gutangira gukora iki ngiye gutangira gukora fashion yabo mbambike mbaye bya bindi bi quality like navuga ngo bambare neza nyine muri video yabo right baberwe nyine bata nyine barike urabona sibyo ikintu cyambere nyine cice abahanzi bahano mu Rwanda ntago bazi kwirekura birekura barebye ni nyenda nyine bambaye sibyo se niyumve ko uzahora mu byabo ndi biri nyine bihoraho gira creativity itandukanye kugira umuntu azaho ne video avuga ati wow no muntu yakoze creativity itandukanye nibyo yakoze bwa mbere sibyo se nuzahora muri bya bindi bantu bahoze bakuziho nimba uri buze wambaye pantra bakona wambaye pantra nimba baba kwa nari muri zanu za no ibintu bitandukanye yeah ubabere mushashe ubabere mushashe wari mushashe uri munsi sibyo se yeah nibyo navuga nafashe neba kwiteje hano mu Rwanda cyane rwose naje nje aho kubambika biri class nta mbogamizi urimo kubonamo ko abastari hano mu Rwanda bose ushobora gusanga bafite ahantu bagiye bameze nk'ariho bakwamiye bavuga bati aha naho kwamiye bazajya banyandika no nagomba gukwamira ahantu hamwe reba wa muntu ufite innovation ufite cyarusha abandi umukurikire numva ko wundi ho rukwambika za ruho ko rukwambika genda nahandi bambika abandi inyo gitandukaniro nimba se rugero uho rukora ibintu biri bimwe nyine muri video ndabona wambaye ibintu biri bisa you know na different rimo nyine nimba ndahati yambe bya bintu ariko ni hagira innovation nyere kandi cyangwa creativity itandukanye zafite ko wa muntu wow kabisa aho ngaya nanjye nzeme avuga ati wow abashaka ako nyine wumve yuko ngewe ibintu nzaza mbanje kubambika nka visha case wumve yuko bizaba biri different abandi for me I don't compare you know na comparing n'abantu ngo ati no nge nzana innovation yange itandukanye cyane rwose okay visha case abashaka kumenya indirimbo zawe kugira ngo banazumve zose banavuge bati uko byagenda kose 3D uyu munsi yakoresheje umuntu nago twe tumenyere mu Rwanda ariko twamwumvishe noneho arajaje kwatigiza abamwumve banamumenye neza bazibona gute Nkiki indirimbo zawe indirimbo zanjye bazibona kuri ma social media Instagram Visha Case YouTube Visha Case Twitter so Snapchat ahantu hose wazibona nka Visha Case okay Visha Case hose nibaganaho baragenda babona indirimbo zawe zose batangiye bavuga bati wa muhanzi waje gutigisanga kabisa turamubonye ariko nyine ndanabwira ko munyitege hari ibikorwa byanjye bishyungu byaje kabisa umva ngiye kuba mva ngiye gukora cyane kubyo muzavuga ati kabisa abavisha yaje kabisa aha video y'indirimbo yawe igiye gusohoka vuba cyane bayitegereje cyane rwose one week cyangwa 4 days something like that ako nyine igiye kuba iri hanze okay indirimbo yitwa gute fatahasi narabyumva fatahasi video yawe bayitege igiye kuza kabisa ni video iryoshye cyane nkuko yabitubwiye banayumve mugende kuri YouTube murebe Visha Case Instagram Visha Case Twitter Visha Case hose baraza kuza kubona batangira bajya batwa Visha Case V I S H A Case K I Z you know something like that batangira bajya bati wa muhanzi wacu kabisa araje kubategeza abandi banamwumve banahukurikirane wana ibikorwa byawe biraje byivugira hanga batangira byumva cyane rwose kize turagushimiye cyane nani ndabashimiye cyane much respect for everyone kandi abantu bose
kwibutsa abantu bose bari bakurikiye 3D TV kuzagukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo washobe kubona ibiganiro byose umunsi kuwundi. Kuri Instagram wayisangaho 3D TV cyangwa sukara kuri Instagram yanjye ukabibona muvunyi Jeff. Bagatangira kujya babibona bose. Okay, turagushimiye cyane. Urakoze cyane. Kandi kuraje. Merci.